Ka twongere tubasuhuze mwese n'abaduteze amatwi abakomeje kubana natwe mu kwigana ijambo ry'Imana. Ni amahirwe akomeye, izina ryayo rihimbazwe. Ni ahacu kugira ngo buri wese mu ijambo ry'Imana uko rivugwa, uko ryumvwa, buri wese abe maso kugira ngo mu byo twiga no mu byo tubwirizwa bya buri munsi bijye birushaho kutubera inkomezi, bizatume tugera n'umusozo mwiza. Ngaho reka mbere yuko dutangira dupfukame hanyuma dusenge. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye neza ubuntu n'imbabazi watugiriye, waraturinze, turindira aho tuba dutandukanye, uduhaye amahirwe nk'aya ngaya yo kugeza muri uyu munsi yo kwiga ijambo ryawe, izina ryawe rihimbazwe. Ubwo dukunda bimeze bityo, turi n'abanyabyaha, tubabara amafuti n'ibitubonekaho, utwerishe amaraso y'umwana wawe duhimbaze izina ryawe. Waduhaye ijambo ryawe, uduhe kuba abanyakuri, uduhe komanatana nawe by'ukuri, uzaturinde gusoza nabi, kandi ubwo tugiye gukomeza twiga, abavuga n'abumva twese uduhe umugisha wawe, ikiruta uzaduha amaherezo meza, tubikwatse mu izina rya Yesu. Rero nk'uko tumaze kubibabwira, n'ubundi tugiye kwigana ijambo ry'Imana, ariko turigana amagambo atubwira ngo ngaho nawe suzuma kwizera kwawe. Muri uru rugendo tubamo rwa buri munsi, uko tubayeho, uko turiho, mu byo twirirwamo bya buri munsi dusabwa kwisuzuma. Ndetse si uko kwisuzuma gusa, ahubwo biranakwiriye kugira ngo umuntu wese yigenzure. Uko umuntu abaho no mu buzima busanzwe, hari igihe biba ngombwa ko hari ibyo usabwa kugira ngo byibura wimenye, ukamenya ngo kuba ibingibi bidatunganye nkwiriye kubikora ntiya kugira ngo bibe bimeze neza. Mwenda muzabikurikirane no mu buzima busanzwe, niyo umuntu agiye gusohoka mu nzu, kenshi na kenshi haba ubwafashe n'indererwa makireba, aba ari kugira ngo byibura amenye ngo burya hari ibikindiho bitakagombye kuba bikindiho. Niyo mpamvu no mu by'ijambo ry'Imana, mu rugendo rujya mu ijuru hari uko umuntu asabwa kuba ari, asabwa kwisuzuma kugira ngo nawe abeho afite ibyangombwa byose. Niyo mpamvu kubigira no kubimenya ni ingenzi ku mukristo wese watangiye inzira ijya mu ijuru. Mu gitabo turi butangiriremo, ni igitabo cy'urwa kabiri rw'Abakorinto, mu gice cyaho ni cya 13, turasoma ku murongo wa 5. Baravuze ngo ngaho nimwisuzuma ubwanyu, mumenye uko mukiri mu byo twizera kandi mwigerageze. Mbese ntimwimenya kandi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe, keretse aharimo baye abagawa? Ariko niringiye yuko muzamenya ko twebweho tutari abagawa. Bavuze ijambo rikomeye umuntu wese asabwa gutekerezaho. Baravuze ngo ngaho nimwisuzuma ubwanyu, mumenye yuko mukiri mu byo twizera. Ubwo hari ibyo wizeye, hari ibyo wahisemo kugira ngo wubakeho urufatiro rwawe, hari ibyo watoranije bitewe n'impamvu runaka, uravuga ngo reka nizere ibi ngibi. Ubwo uko kwizera kwawe ni nayo nsinzi yawe ishobora kuza, ni naho insinzi yawe ishobora kuzakomoka bitewe n'uko wizeye neza cyangwa ukizera nabi. Ariko iki cyo tujye tunagitindaho, tunakibazeho, kuko iyo umuntu yubatse kwizera nabi ajya soreza habi, ariko iyo yubatse kwizera neza ajya soreza mu byiza. Uku kwizera kugomba kugenzurwa umuntu wese ku giti cye, akamenya ngo kuba narizeye ntabwo napfuye guterura gusa, ntabwo napfuye kwemera gusa, ahubwo hari impamvu yatumye nizera. None baravuze ngo ngaho nimwisuzuma ubwanyu, mumenye yuko mukiri mu byo twizera kandi mwigerageze. Bongeye kwirinda ijambo rikomeye, baravuga ngo nyuma yuko tumara kwizera noneho nitwigerageze. Ese wakwibaza ngo akagahe ujye ugafata? Ugomba kwigerageza ukareba ngo mbese koko nkurikije ibyo nakiriye, nkurikije kwizera kwanjye, ese ukuri nakiriye ko nkumazemo igihe runaka, ese hari iterambere mu by'umwuka rijya rigera, hari iterambere mu by'umwuka njya ngeraho? Uko kwizera kumeze gutyo, uko kwigerageza kumeze gutyo, ni intambwe nziza ku mukristo yamubashisha guhagarara akagera ku ntera nziza, akazagera n'umusozo mwiza. Hepfo barakomeje baravuze ngo ngaho nimwigerageze, mbese ntimwimenya kandi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe. Ni amagambo akomeye kandi meza
baratubwiye ngo mbese nta nubwo tujya twimenya ngo tunamenye yuko Yesu Kristo ari muri twe. Kugira ngo umuntu agere ku nsinzi, kugira ngo umuntu agere ku cyiza, ni intambara, ni urugendo, ariko ikikwiriye kuduhumuriza nuko dukwiriye kumenya ngo uburyo Yesu Kristo ari muri twebwe. Uko kuba muri twe, uko kugendana nawe, uko kubana nawe, ibyo nibyo byatuma kwizera kwacu gukomera. Ariko iyo umuntu yiyumvisemo we ubwigenge bwe, akiyumvamo ko hari ukunda meze, yakubaka nabi kandi kwizera kwe ntago kwazatanga umusaruro. Ubwo hakenewe kwizera kuzima ariko kubakiye kuri Kristo. Hakenewe kwizera kuzima ariko gutanga umusaruro binyuze muri Kristo. Baravuze ngo impamvu dusabwa kugira kwizera kuzima nuko byatubashisha kugira umusozo mwiza, byatubashisha kubana n'Imana, byatubashisha kumva amasezerano y'Imana ari hafi yacu. Uko kwizera turagukeneye. Intambwe ya kabiri bavuze ngo ngaho ni kandi nimumara kwizera munigerageze. Ubu uko kwigerageza nako gukwiriye kuba mu mibereho yacu. Indi ntambwe baratubwiye ngo tujye tumenya yuko Kristo ari muri twebwe. Muri uko kwizera, muri uko kwigerageza, dukwiriye kumenya ko Kristo ari muri twebwe. Ngaho nawe byibazeho. Ese iyo uri mu modoka ujye umenya yuko Kristo ari muri wowe? Ese iyo uri mu biganiro n'abo mufatanya, n'abo mungana, n'ikigare cyawe, ese ujye umenya ko Kristo atuye muri wowe? Ese iyo uri mu mirimo yawe ujye umenya ngo Kristo acumbitse muri wowe? Ubwo ibyo byose bikwiriye kukwereka, bikaguhishurira, bikaguha n'intego nziza yo kumenya ngo burya Kristo kubera ari muri njyewe nkwiriye no kugira kwizera kuzima. Ariko muri uko kwizera kuzima nkwiriye no kwigerageza kugira ngo ngere ku ntambwe nziza. None baratubwiye ngo mbese ntimwimenya kandi ntimuzi yuko Yesu Kristo ari muri mwe, keretse ahari mubaye abagawa, ariko niringiye yuko muzamenya ko twebweho tutari abagawa. Aya magambo Paulo yavugaga kwari ukugira ngo byibura abantu bose bajye bamenya ngo burya muri uru rugendo turimo, uku tubayeho, uku turiho, dukwiriye kwisuzuma tukamenya ngo uku kwisuzuma kwacu ni intambwe nziza, ni urugendo, n'akayira umuntu akwiriye gucamo kugira ngo byibura azabone ubugingo buhoraho. Ariko uku kwizera kwacu uramutse ukubatse nabi, ntabwo bijya bigitangaza ko iyo umuntu yizeye nabi ajya soreza no mu bwaka, n'ibyo ari iby'Imana akabihindura ibindi, agashaka n'amasomo amushyigikira mu byaha bye. Kuko Satani we ngo yamanutse afite umujinya mwinshi, ngo kandi azi ko afite igihe gitoya. Ibyo muzabisanga mu byahishuwe. Muri icyo gihe Satani afite ngo ajya yiga umutima wa buri wese mu cyigisho kitubwira ngirema. Mu bakurambere n'abahanuzi baravuze ngo Satani yiga imiterere ya buri wese, yarayize, azi aho yagufatira. Niba ukunda ubusambanyi azi ko yagusanga akagufata. Niba ukunda kubeshya azi ko yagutegera mu kubeshya akagufata. Niba ukunda kwiyononesha ibyo kunywa azi ko yagufatira aho ngaho akahagutegeka akakubona. Ubwo noneho birakwiriye kugira ngo umuntu w'Imana uwo ari we wese ajye amenya ngo kwizera kwanjye nubatse kuri Kristo, kandi Kristo niba ari muri njyewe hari ibyo nkwiriye gukora. Dukwiriye gukora nk'uko Kristo yakoze. Yari afite urukundo, ibyo byaramurangaga. Yari afite guca bugufi, ibyo byaramurangaga. Yigaga ijambo ry'Imana akaryigisha n'abandi, ibyo byaramurangaga. Yageraga amasengesho kugeza ubwo yanamufashije atsinda icyari gikomeye cyo gucungura umuntu. Nimujya mubisoma ngo ageze ku ntera ya nyuma, ageze aho rukomeye, ngo nta kindi cyamufashije usibye amasengesho. Kugeza ubwo na Satani ubwo yamugerageje ngo aramubwira ngo amuteze ashonje afite inzara, aramubwira ati ntabwo wabasha guhindura aya mabuye byibura kaba imitsima ukabasha kurya. Aho yo Yesu ataba yarabanye n'Imana akaba atarabanye na se mu masengesho, nawe yari kuhatsindirwa. Ariko yaramusubije ngo ntabwo umuntu atungwa n'imitsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Aya magambo uku kubaka kuri Kristo nibyo bidukwiriye muri iki gihe cyacu cya none.
namwe muzabikurikirane. Ubu hariho kwizera kwinshi ku buryo bwinshi, ndetse abantu bose bakabubatse bavuga ko bubatse kuri Kristo, ariko kubabe bikaba byarabaye ingume. Kwitwa abakristo tutaribo nta musaruro biduhaye, ahubwo kugira ngo tugere ku ntsinzi turasabwa kwitwa abakristo ariko turibo. None waba umukristo ute? Nukubaka kuri Kristo. Uko kumwubakaho ukigerageza ukavuga ngo Kristo yagiraga urukundo, nanjye rukwiriye kumbamo. Kristo yicishaga bugufi, nanjye nkwiriye kuba mbifite. Yavuraga abantu akabahumuriza akabereka aho bashobora gukirira ibyaha, nanjye nkwiriye kuba mbikora. Uwo ni umusaruro ukwiriye kuba ku bana b'Imana bitwa abakristo, kuko mu kwizera kwabo bakwiriye guhora bisuzuma bakareba ngo mbese njyewe naba narageze ku ruhe rwego nkurikije ukwizera kwanjye. Mu gitabo kimwe cy'ubutumwa bwatoranijwe, ni umuzingo wa mbere bavuzeho amagambo mu byo dukwiriye gusuzuma, dukwiriye kwimenya. Baravuze ngo ni mu cyigisho kivuze ngo ni mwisuzuma ubwanyu. Baravuze ngo ni ku ipaje yaho ijana na cumi. Baravuze ngo ni musuzume imico yanyu iteye agahinda. Mu byo dukwiriye gusuzuma ngo dukwiriye no gusuzuma imico yacu, ukamenya ngo mbese ko ndi umukobwa, mbese ko ndi umugabo, mbese ko ndi umugore, ko ndi urubyiruko, imico yanjye ihagaze ite? Niba nitwa umwana w'Imana koko, haba nitwa uwa Kristo, imico yanjye ihagaze gute? Ese aho iyo ntambutse ntabwo ko bashyize ku muhanda njya ngatwara? Ese niba ndi umwana mu rugo ibiceri byasagutse birajya bihaguma? Ese niba ndi umugabo mu rugo, ese ibyo mbwira umugore koko byaba ari ukuri? Iyo mico ngo nayikwiriye gusuzumwa. Ubu hariho ubukristo buhimbano, kugeza ubwo umuntu ajya abaho mu mico n'imiremerwe n'uko ateye n'uko ari, ariko agashaka guhisha ubwo ibye bikaba biri hirya, kugeza ubwo ahari abo yahuye nabo, abo yasuye bamubonamo ubunyangamugayo bakamubona nk'umukristo, ariko yasubiriwe ibibazo bikavuka. Iyo ni imico mibi. Akaba ari umwana mu rugo iwabo yarabazambije, ariko abo yagendereye yagiye ku materaniro se bakamubona umukristo mwiza. Oya, ntabwo ukwiriye kugira ubukristo bw'umunsi umwe, ahubwo ubukristo bukwiriye kuba mu mutima, ukamenya ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Yesu Kristo niwe wirukomeza imfuruka. Uko kubaka kuri Kristo byatuma umugabo aba muzima, byatuma umugore aba muzima, byatuma umwana aba muzima, akagira kwizera kuzima, akaba hashyitse ashimwa n'Imana n'abantu. None baratubwiye ngo dukwiriye gusuzuma imico yacu, ariko bongeyeho ijambo rivuze ngo kandi iyo mico dukwiriye gusuzuma inateye agahinda. Jya ubyibaza nawe, mbese mu mico bari kuvuga iteye agahinda nge nawe ntabwo twaba turimo? Hepfo baravuze ngo ngaho nimusuzume imico yanyu iteye agahinda, musuzume imigambi. Imigambi yawe ikwiriye gusuzumwa, ukareba ngo mbese mu bucuruzi ndi gupanga, ese mu gutera imbere kwanjye nta kuriganya kwaba kurimo? Kuko hari igihe ujya uhura n'abandi, ahari uri umucuruzi, hari ibyo ukora se mu buzima busanzwe, barangiza bakakubwira ati ntago byashoboka kucuruza ariko utibye. Oya, byashoboka ko wacuruza utibye kandi ukunguka. Wakunguka make ariko ugatera imbere. None baratubwiye ngo nidusuzume n'imigambi. Ese iyo migambi yacu, ese ibyo bitekerezo byacu, natwe tujye tumenya ko dutunze Kristo muri twebwe? None baratubwiye ngo nidusuzume imico, nangiza dusuzume n'imigambi. Hepfo baravuze ngo dusuzume n'ibitekerezo. Ibitekerezo byacu bikwiriye gusuzumwa, ukamenya ngo mbese ko ndi umuntu w'Imana, Yesu Kristo akaba atuye muri njyewe, none naba mpagaze nte? Ubwo ibitekerezo byawe jya ubishyira ku munzani, ubisuzumisha ijambo ry'Imana, urebe aho wubatse, urebe ku kwizera kwawe, uvuge ngo mbese uku kwizera kwanjye kwazatuma ngera mu bikari byo mu ijuru. Hepfo barakomeje baravuze ngo ngaho nimusuzume n'amagambo. Suzuma amagambo uvuga, jya wishyira ku munzani uvuge ngo mbese niba ndi umubyeyi nkaba nirirwana n'abana mu rugo, nkaba mfite abaturanyi, njya nirirwa byibura mvuze amagambo, ariko se mu yo mvuga haba harimo gukiranuka?
kuko hari igihe uca hino ugatuka umwana wagaruka ukavuga umuvandimwe wagaruka ukavuga umuturanyi iyo mico iyo miterere ayo magambo ntabwo yazatuma umuhinguka mu bikari byo mu ijuru none baratubwiye ngo ngaho nidusuzume n'amagambo yacu jya wigenzura musore jya wigenzura nkumi urebe ibiganiro byawe ubuho byaroroshye nta nubwo amagambo arayo umuntu abwirana n'undi gusa ahubwo kuko n'ikoranabuhanga ryaje hari igihe umuntu ajya yifata akandikirana n'undi message ariko izo message zikaba zirimo gukoza imana isoni nawe ubwawe ukabukozwe n'isoni ayo ni amagambo ngo ibyo byose dukwiriye kubisuzuma ukamenya ngo haba mu byo nandika haba mu byo mvuga haba mu byo nirirwa ayo magambo yose akwiriye gusuzumwa ugashyira ku munzani ujye wigerageza umenye ngo mbese Yesu Kristo yabatuye muri njyewe hepfo baravuze ngo dusuzume n'amagambo dusuzume n'ibyifuzo ngaho reka twibaze ese ujya wifuza ibyiza ese muri ibyo byiza wifuza kugeraho ese ujya wumva ubyifuje ariko nta kuriganya kujemo none baratubwiye ngo dusuzume n'ibyifuzo byacu bijya bibaho ko umuntu yifuza gutera imbere ariko akifuza gutera imbere akabona abandi hari ibyiza byari bigiye kubageraho ariko akajya yumva mu byifuzo bye ibyo byiza byava ku bandi ahubwo byose bikerekeriwe baratubwiye ngo n'ibyifuzo byacu bikwiriye gusuzumwa nawe jya wibaza kubabara ukababazwa n'umwana wundi watsinze ukababara ukababazwa nuko uwo muturanyi wawe yaguze moto ukababara ukababazwa nuko byibura hari iterambere urugo rw'umuturanyi wawe rwagezeho jya wibaza ngo mbese nishyize ku munzani ese Yesu Kristo ari muri njyewe kwibwira yuko watora ibitabo ukajya gusenga ku isabato ukajya gusenga ku cyumwe ibyo ntibikugira umukristo ahubwo ikikugira umukristo ni ugutuza Yesu Kristo mu mibereho yawe iyo Yesu amaze gutura muri wowe nta kindi gikurikiraho nuko ugera ku ntambwe nziza yo guhora wisuzuma ukubayeho ubuzima bwawe ukamenya ngo burya ndiho ariko nkeneye no kuzagira ubugingo buhoraho nubwo turi mwisi ntabwo umusozo wacu ari mwisi ahubwo umusozo wacu ni mwijuru noneho baravuze ngo dusuzume n'ibyifuzo intego n'ibikorwa maze mwinenge dusuzume intego n'ibikorwa maze tugire gute twinenge dukwiriye kwinenga tukamenya ngo muri ya mafuti yacu uko tubayeho uko turiho dukwiriye guhora twinenga jyugerageza uvuga uti koko nkurikije uko narindi mu mwaka washize ntago byari bikwiriye ko nakabaye meze nk'uko nguko ariko nawe byibaze aho wakiriye ubutumwa wiga ijambo ry'Imana bakubwira bati kuzimura n'icyaha ukabukibikora bakubwira ati amagambo y'umujinya ntakabe mu kanwa kawe ukabukibikora ijambo ry'Imana riza rikubwira riti ujye urya kuri gahunda urya ibyemewe unywe ibyemewe ariko mu mibereho yawe bikaba bigikomeje ese koko ntabwo uri kumva yuko waba ukiri ku rugamba ariko koko utari no kwinyuzamo ngo wisuzume ngiyo tumaze kwisuzuma tugasuzuma amagambo intego ibyifuzo byacu amagambo ngo niturangiza twinenge muri uko kwinenga turi kuva kuri aka gasubi kavuze ngo tugomba no kwisuzuma dukwiriye kumenya ngo iyo umuntu yisuzumye akwiriye kwemera Kristo agakorera mu mibereho ye iyo umuntu agize amahirwe yo kwisuzuma ajya agera no ku ntsinzi niyo mpamvu ijambo ry'Imana riturarikira ngo niba tumaze kwisuzuma ngo hari icyo Kristo dushakaho n'amagambo ari muri Yeremiya mwumve icyo Kristo adushakaho ku bantu bagize umugisha ku bantu bagira amahirwe yo kuba bakwisuzuma muri Yeremiya mu gice cyawo cya gatatu naho bavuze ijambo rikomeye barangije baravuga ngo mu gice cya gatatu ngenda soma umurongo wa 13 ikimani dushakaho ni iki icyo nshaka ni kimwe nuko wemera ibyaha byawe ibyo wacumuye ku Uwiteka Imana yawe ikimani dushakaho nuko twemera ibyaha byacu nitumara kwisuzuma ubwacu nitumara kwishyira ku munzani tugasuzuma amagambo ibikorwa ibyifuzo intego zacu ukabona umaze kwinenga jya imbere y'Imana ubyemere utazuyaje udaciye ukubiri ahubwo
iyo wemeye ibyaha byawe ukemera kwinenga ukemera guca bugufi ngiki cyo Kristo yaje kudukorera ngo Kristo ajya kujyana mu ishusho itari y'umunyabyaha ahubwo akavuga ngo ni umwana wanjye data wireba amaraso wireba uriya munyabyaha ahubwo ureba amaraso namenye ku musaraba iyo bibaye bityo ayo maraso kaya yes imana ikayareba igireba umunyabyaha ikamureba muri iyo shusho ntabwo abakiri umunyabyaha imbere y'imana ahubwo ahinduka umwero kubwa amaraso Yesu yamenye ku musaraba ariko akaga n'ingorane dufite muri isi ya none nuko no kwemera ibyaha kandi aritwe twabikoze bikiri ingora abahize none se twagira ku nsinzi dute tutemera n'ibyaha umukristo watuje Yesu muri we umuntu watuje Yesu mu mibereho ye ajya yemera icyaha cye nkuko cyabaye ajya ca bugufi akavuga ngo ndi umunyabyaha narabikoze koko ariko datumbabarire nguko kuko ibyacu byagera mu ijuru ariko bikamemera nk'ibihumura neza none uyu muntu w'umukristo ushaka kugera kwizera kuzima ushaka kugera kwizera kugera ku nsinzi ikimukwiriye cyambere nuko akwiriye kwisuzuma nyuma yo kwisuzuma ukigerageza ukamenya ngo burya Yesu Kristo atuye muri wowe none muri uku kwisuzuma hari ibijya bisuzumwa twamaze kubisoma ariko uku kwizera nako gukwiriye gusuzumwa neza nkuko muzabisanga mu gitabo cy'Abefeso uku kwizera kwacu nako ni inyubako kandi ikwiriye gusuzumwa mu gitabo cy'Abefeso igice cyaho ni cya kabiri ndasoma ku murongo waho wa 20 baravuze ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Yesu Kristo niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngibe urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe mwubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka n'amagambo meza n'amagambo akwiriye kwitabwaho ariko baratubwiye ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Yesu Kristo niwe buye rikomeza imfuruka ya wibaza ngo mbese nawe wubatse kuri Kristo esiribuye rya Kristo cyangwa se Kristo nawe niwe wubatseho hepfo none baravuze ngo muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera muri Kristo umuntu wese wemeye kumwakira umuntu wese wemeye kumugenderaho akamutuza muri we agira kwizera kuzima ariko yubatse kuri Kristo ariko uko kubaka kuri Kristo bikaba bikunyuze mu mana ubwo niho batubwiye ngo muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo urusengero rwera mu mwami Yesu muri we namwe mwubakanwa nayo kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka ubwo Imana izatura muri twe ariko twashyize Yesu mu mibereho yacu nidushyira Yesu mu mibereho yacu tuzaba twubatse neza tuzagera ku nsinzi kandi tuzagira umusozo mwiza ngaho reka kagingo ko kwisuzuma tukaveho none reka twirebere ihumure ry'uwagize amahirwe yo kwisuzuma iri humure dukwiriye kumenya ngo ni ihumure ry'umunyabyaha uwo ari we wese umuntu wese wemera ibyaha bye nk'uko batubwiye ngo icyo nshaka ni kimwe n'uko mwemera ibyaha byanyu ubwo ni ihumure ku muntu wese wemera kwisuzuma agaca bugufi mu gitabo bita inama ku nyifato mpuzabitsina ubusambanyi n'ubutane ngenda soma ku ipaje yaho ya 311 mwumve amahirwe dufite amahirwe umuntu ashobora kugira y'umuntu wari we wese ushobora kwisuzuma ariko agatuza Yesu Kristo mu mibereho ye baravuze ngo Yesu aratuzi buri wese ku giti cye kandi yita ku bumuga bwacu Yesu aratuzi ariko ikigeretseho ngo gikomeye yita no ku bumuga bwacu ubwaza umuntu ku giti cye wige utekereza ngo Yesu ashobora kuba arebera mu itsinda ngo kuko uri mu itorero niri kuko usengana na nyanaka ngo uvuga ngo kubera nakiri ubutumwa bwa marayika wa gatatu ngo byarakunze byaciyemo oya warabwakiriye ariko ukeneye kwizera kuzima ukeneye amasengesho ukwiriye gukora kugira ngo ube umukiranutsi muzima kugira ngo ube umukristo muzima ariko kuri ibyo gusa ntabwo twebwe twakwigeza ku nsinzi ahubwo baratubwiye ngo Yesu Kristo aratuzi kandi azi umuntu ku giti cye
baravuze ngo Yesu aratuzi buri wese ku giti cye kandi yita ku bumuga bwacu. Azinzu tubamo n'izina rya buri wese uyibamo. Akenshi yahaye abagaragu bayo itegeko ryo kujya mu nzira nk'iyo no mu mujyi nk'uwo no mu nzu nk'iyo kugira ngo babone imwe mu ntamaze. Buri mutima wose ni ikintu kuri Yesu mu buryo buzwi kandi bwuzuye ko iyaza kuba ari wonyine uriho umukiza yagombaga kupfira. Namwe nimwibaze ngo niyo aramukari njyewe cyangwa se wowe uri ku isi wenyine ariko ukemera kuba umukiranutsi ukemera kuba umukirisito koko Yesu yari kumanuka kugupfira. Namwe nimwumva agaciro dufite imbere y'Imana. Tekereza kunyanyagara kuri ayo mahirwe byaba ari akaga gakomeye. None niba dushaka kuba abana b'Imana koko nitwisuzume twigerageze amagambo yacu intego ibikorwa ngo maze twinenge tumenye ngo niyo nza kuba njyewe cyangwa akaba wowe buri Yesu Kristo yari kuza kugupfira. Hepfo baravuze ngo umutima ukorwaho n'ubuhanya bwa buri wese yumva guhamagara kose ko guhamagarana umubabaro yazanywe no kwirehereza abantu bose. Yarababwiye ati munkurikire kandi umwuka we ukora ku mutima kugira ngo uyizane kuri we. Abenshi banga kureka ngo bareshwe nawe. Yesu arabazi, azi nanone abitaba guhamagara kwe banezerewe kandi bakaba biteguye kwishingikiriza kubitaho kwe. Hefa aravuze ngo arababwira ati intama zanjye zumva ijwi ryanjye nzi intama zanjye kandi nazo zirankurikira. Yita byitondeye kuri buri ntama yo muri zo nkaho adafite indi ntama ku isi. Yesu Kristo ngo yita kuri buri ntama, yita kuri buri mwana w'Imana uwo ari we wese ngo nkaho ari uri mu isi wenyine. Jya wisuzuma rero umenye ngo mbese niba Kristo yita kuri buri ntama akaba yita kuri buri wese njyewe nabampagaze nte. Ariko byaba ari akaga kumenya ko Kristo adufitiye urukundo rungana gutyo ariko ukaba ukimusuzugura, ukaba udafite umutima wo guca bugufi, ukaba udafite umutima wo kwisuzuma, ukaba udafite umutima wo kumva hari ibyo ukumbuye byo mu ijuru ahubwo ukaba uri mu isi wumva unyuzwe, ukaba uri mu isi wumva wazasenga Imana ariko wageze mu makuba gusa. Aho nta nsinzi ihari, nta kindi gihari, ahubwo dukeneye Yesu nk'umwami, dukeneye Yesu nk'umucunguzi wacu, dukeneye Yesu nk'uko atwitaho. Nawe tukamenye ngo burya ibyo dukora byo kumva ko tudakora ibitandukanye n'ibyo dushakaho ngo burya tuba turi kumusubiza ku musaraba. Hepfo barakomeje baravuze ngo Yesu azi ibigenda biba kuri buri wese. Muvuge muti ndi umunyabyaha rwimbi birashoboka ariko ibyanyu birushijeho cyane guca intege. Niko muba murushijeho gukenera Yesu cyane. Nta muntu n'umwe yigera heza mu gihe amusanze abogoza amarira kandi afite umutima umenetse. Nta muntu Kristo ajya yigera heza ngo igihe amusanze abogoza amarira. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo icyo nshaka nuko mwemera ibyaha byanyu. Iyo umuntu agize amahirwe yo kwemera ibyaha bye akumva ababajwe n'icyaha agaca bugufi agasanga Imana, baratubwiye ngo burya ntabwo Kristo ashobora kuguheza ngo ahubwo ajya aca bugufi akakwakira nk'umwana ufite umutima umenetse. Iri jambo reka ndisubiremo, baravuze ngo Yesu azi ibigenda biba kuri buri wese. Muvuge muti ndi umunyabyaha rwimbi birashoboka ariko uko ibyanyu birushijeho cyane guca intege niko bamurushijeho gukenera Yesu cyane. Nta muntu n'umwe we yigera heza mu gihe amusanze abogoza amarira kandi afite umutima umenetse. Nta muntu yigera abwira icyo agomba guhishura ku bwawe. Umutima uhinda umushyitsi awutera akanyabugabo, ababarira ku buntu abantu bose bamushakiraho imbabazi no kuzahurwa. Namwe nimwumve ngo Yesu ababarira umuntu wese umushakaho imbabazi kandi akanamuzahura ngo ajya guteramo akanyabugabo. Nawe jya utekereza
Satani hari igihaza n'umutima w'ubugagara akaza akakwibutsa ibyaha byawe byahashize ukajya ubona ntacyo uri gukora bijya binabaho Satani akagusanga akagucungira hucitse intege akaza akakwereka ibyaha byawe kwejo waguye muri iki ejo wundi kwari uri muri iki ko wihanye mu minsi ishize ukaba wagisubiyemo uri kwirurwana n'iki kugeza ubwo bamwe na bamwe bashidikanye imbabazi z'Imana bakagira ngo Imana ifite kamere nk'iyacu yajya no gusenga yatekereza ibyaha bye akabyihorera akavuga ati ubundi ndigukirana n'iki oya ahubwo ngo Yesu ajya gusubiza makanyabugiye abimusanze hefo none baravuze ngo Kristo yagombaga kuba yarategetse abamarayika bo mu ijuru gusuka kuri iyi si yacu igikombe cy'umujinya we kugira ngo arimbure abanga Imana yagombaga gukuraho iyo nshingano y'ijuru ntiyabikoze ahagaze ubu iruhande rw'igicaniro cy'imibavu amurikira Imana amasengesho y'abantu basaba gufashwa nawe burya Kristo aracyari mu ijuru ari ku gicaniro cy'imibavu kwa kundi wisubiramo ukisuzuma ukajya imbere y'Imana ugasenga ukereka data wa twese ibyaha byawe ngibyo ibyo binezeza Yesu ngo ajya imbere ya saka avuga ati data wirebe uyu munyabyaha ahubwo ndebe urebe umunyabyaha binyuze mu maraso yanjye icyo gihe mu ijuru kababarirwa nawe ukabura umwana w'Imana ngiyi insinzi yacu Kristo aratuzi ngo yita ku mutima wari we wese twayasomye ngo nkari uri mwisi wenyine ngo niyuza kubone kuri mwisi wenyine uri umukiranutse uri umunyabyaha ushaka Imana yari kuza kugupfira ngaho hepfo barakomeje baravuze ngo Yesu ashyira hejuru y'ibirego no hejuru yo kuvuga kw'indimi mitima imushakaho ubuhungiro nta muntu n'umwe nta mumarayika n'umwe ushobora kurega iyo mitima ngo ayishobore Kristo abahuza na kamere ye y'ubumana maze ubumuntu bugahuzwa n'ubumana ahagarara bugufi bw'abikoreye ibyaha ari mu mucyo uturuka ku ntebe y'Imana ninde uzarega intore z'Imana ni Imana kandi ari yizitsindishiriza ninde uzaciraho iteka ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari buryo bw'Imana dusabira namwe muri kubyumva hepfo baravuze ngo umutima wiyeguriye Kristo ni uw'agaciro gakomeye imbere y'amaso ye kuruta isi yose mwumvira ijambo umutima wiyeguriye Kristo ni uw'agaciro gakomeye imbere y'amaso wiyeguriye Kristo ni uw'agaciro gakomeye cyane imbere y'amaso ye kuruta isi yose umukiranutsi umwe wemera Imana wemera amaraso ya Yesu akemera igitambo cye agaca bugufi akihana ibyaha bye yaba aruta isi yose mu gihe ari abakiranirwa mu gihe ari abantu batitaye ku masezerano y'Imana nimutekereze uwo mutima dukwiriye guca bugufi tukisuzuma tukakira Yesu tukamenya ko atuye mu mibereho yacu tukababenya kuri hepfo barakomeje baravuze ngo kugira ngo akize umuntu umwe azabe mu bwami bwe byabaye ngombwa ko amukiza anyura mu mubara wa Karuvari ntabwo azigera na rimwe atererana umutima we yapfiriye uretse gusa abamukurikiye nibahitamo kumuvaho azabagundira abakomeze Yesu azatugundira dukomeze Yesu azaba ari hafi yacu Yesu aradufite kandi adufite ku mutima igihe cyose twemera guca bugufi igihe cyose twemera kwisuzuma Yesu ari hafi yacu twerekeza ku musozo baravuze ngo mu bigeragezo byacu dufite mu bigeragezo byacu dufite umuhagarikizi utigera aduhemukira na rimwe ntabwo atureke akatwenyine ngo turwane n'ibishuko ngo turwane n'ikibi turi twenyine kugira ngo dushenjagurwe n'amaganya n'umubabaro nubwo abahishwa amaso y'abapfa ijwi rye rigera muri twe binyuze mu kwizera nimutinye ndiho nari narapfuye ariko none ndiho uko ibihe bihaye ibindi namenye intambara mu rwanda nanyuze mu bishuko muhura nabyo nzamarira yanyu kuko nange nayarize nzi imibabaro y'imbere itumwa itumvwa n'amatwi ya kimuntu nimugatekereze ko mwatereranywe maze ngo mubure uwo kubahumuriza ndetse nubwo umubabaro wanyu waba utagira umugozi n'umwe wo ndetse nubwo umubabaro wanyu waba utagira umugozi n'umwe
wo guhungabanya umutima wa hano ku isi murebe kuri nge maze mubone kubaho nubwo imisozi yakurwaho udusozi tugahungabana ineza yanjye nkugirira ntizacogora kandi isezerano ryanjye ry'amahoro ntabwo rizahungabana ni ku Uwiteka akugirira ibamba avuga namwe nimwumve dukwiriye kumenya ngo Uwiteka aradukunda Imana iradukunda yatanze umwana wayo kugira ngo adupfire ngo nubwo byari kuba umuntu umwe Yesu yari kuza kumupfira none reka tushyire mu bwishingizi bw'Imana reka tujye tumenya ngo dukwiriye kwisuzuma dukwiriye guhitamo ibyatugirira akamaro dukwiriye kuba abantu bazima bafite imibereho yejejwe dukwiriye kumenya ko Yesu Kristo atuye muri twe ngo kereka hari tubaye abagawa ariko ntabwo dukwiriye kubarirwa mu itsinda ry'abagawa ahubwo dukwiriye kubarirwa mu bwoko bw'Imana Paulo yavuze ijambo rikomeye n'amagambo meza mu rwa kabiri rwa Timoteyo natwe dukwiriye kuvuga mu gihe turi hano ku isi dukwiriye gusuzuma kwizera kwacu buri wese agasuzuma kwizera ku giti cye akamenya ngo mbese Yesu katuye muri nge amagambo yanjye ibyifuzo byanjye ibikorwa byanjye intego zanjye ese bihesha Imana icyubahiro niba Yesu atuye muri twe dukwiriye kuba abana b'Imana koko niba Yesu atuye muri twe dukwiriye kumuhesha icyubahiro muri buri sezerano ryose tujye twumva ko dufite Imana niyo mpamvu Paulo we yavuze ijambo rikomeye mu rwa kabiri rwa Timoteyo aravuga ngo kuko njye maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro igice cya kane umurongo wa gatandatu kuko njye maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye narwanye intambara nziza narangije urugendo narinzi ibyo kwizera ibisigaye mbikira ukamba ryo gukiranuka iryo umucamanza utabera za mpakuru rya munsi ngo nyamara singe ngenyine ahubwo nabakunze kuzaboneka kwe bose reka tujye twibaza ngo mbese natwe hari ibyo tuzamurikira Imana imibereho yacu kumwe twitwa abakristo dukwiriye kuba abakristo bashyitse dukwiriye kuba abantu b'Imana bemeye kuyoboka inzira y'Imana dukwiriye kuba abantu b'Imana bemera kugengwa nayo imibereho yacu ubuzima bwacu ntabwo byabaho turamutse tutafitanye isano nzima na Kristo kumwiyegurira kumva ko ibyacu byabarirwa binyuze mu gitambo cye nibyo byaduhesha amahoro ngaho reka natwe tuzavuga nk'iri jambo ngo twarwanye intambara nziza twarangije urugendo ariko twarinze ibyo kwizera ibisigaye tubikira ikamba ryo gukiranuka reka natwe amasezerano aba yacu tumenye ko Yesu ari hafi yacu mu mibabaro yacu mu ngorane zacu Yesu ari hafi yacu kugira ngo natwe yongere kuduhuza n'Imana reka icyo gitambo tukemere kandi twemere kwisuzuma bizatume tugira umusozo mwiza Imana itwambike iyo mbaraga mu izina rya Yesu amen.